twiyubakira igihugu ku bufatanye n'uturere twose tw'igihugu n'abandi bafatanyabikorwa Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakazabumenyi ndetse n'inama y'igihugu y'urubyiruko bakomeje ibikorwa bitandukanye muri uku kwezi kwahariwe ibikorwa by'urubyiruko n'ikoranabuhanga. Uku kwezi gufite insanganyamatsiko igira iti agaciro kanjye. Muri uku kwezi kandi tariki ya 27 Gicurasi hazatangizwa ku mugaragaro Youth Connect Hangout urubuga rw'urubyiruko mukungurana ibitekerezo byubaka. Tariki ya 29 Gicurasi nanone mu mujyi wa Kigali muri Hotel Remigo hazatangarizwa icyegeranyo cy'uko ikoranabuhanga ryari ryifashe mu Rwanda mu mwaka wa 2013, naho tariki ya 31 Gicurasi akaba ari uku kwezi kuzasozwa kukazasorezwa mu karere ka Gicumbi ku rwego rw'igihugu. Muri gahunda yo gusoza uku kwezi hateganijwe kandi gahunda y'ubukangurambaga mu ikoranabuhanga ku baturage by'umwihariko abo mu karere ka Gicumbi. Rubyiruko, uyu ni umwanya wanyu mu kwerekana umusanzu wanyu mu guteza imbere u Rwanda. Guteza imbere n'abantu.